Reka tubahe ikaze ku Buzima Info TV. By'umwihariko mu kiganiro cy'uyu munsi turaganira ku byiza ndetse n'akamaro kagera kuri 15 ko kunywa icyayi cya Green Tea. Green Tea ni icyayi gitangaje kandi gikora ibitangaza mu mubiri wacu. Ni icyayi kuva kera cyagiye gikoreshwa mu buvuzi butandukanye ndetse no muri siyanse, aho byagiye bigaragara ko Green Tea ifite akamaro gatangaje ku mubiri wacu, karimo kuba igabanya ibyago byo kwibasirwa n'uburwayi bukomeye, aha twavuga nk'uburwayi bwa diyabete, indwara za hypertension, indwara z'umutima, kanseri atandukanye ndetse n'izindi ndwara nyinshi ahanini umubiri wacu ushobora kurwara, ariko kunywa Green Tea byonyine bigabanya ibyago byo kurwara izo ndwara ndetse no kuba zakuzahaza. By'umwihariko rero muri kino kiganiro turavuga ku byiza ndetse n'impamvu 15 ukwiye kunywa icyayi cya Green Tea, ndetse ntukwiye kugisuzugura. Byibuze niba utagikunda cyangwa se utakibona neza, byibuze ukwiye kukinywa inshuro 3 mu cyumweru. Ushobora kwibaza uti icyayi cya Green Tea ko numva ari cyiza nk'uko babitubwira, ariko nagikurahe? Rwose icyayi cya Green Tea amajyani yacyo agurwa nk'uko andi agurwa. Icyo uvuga gusa uvuga ko wifuza Green Tea barakiguha rwose, kiragurwa bisanzwe mu masupermarket, mu mashopu atandukanye aho bacururiza amajyani y'ibyayi bisanzwe nka za Mukaru. Rwose icyayi cya Green Tea wakibona. Muri rusange rero nagiye mbona abantu benshi bageze mu zabukuru binywera icyayi cya Green Tea. Burya kuri bo barakizi ndetse bazi n'akamaro kibafasha. Kuri bo kigabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara zikunda gufata abageze mu zabukuru cyangwa se abantu barengeje imyaka 40, harimo nk'ama hypertension, indwara z'umutima ndetse n'amadiyabete. Burya ku bantu bakuze banywa icyayi cya Green Tea, izi ndwara ntabwo zibazahaza, ndetse niyo bazirwaye usanga zitabarembya cyangwa se ngo zibe zakwikompurika zibatere ibindi bibazo. Niba rero nawe wifuza kugira ubuzima bwiza, nkurarikiye kunywa iki cyayi. Tudatinze rero reka turebere hamwe ibyiza ndetse n'akamaro ko kunywa icyayi cya Green Tea, turebera hamwe n'impamvu icyo cyayi ari ingenzi cyane ku buzima bwawe. Ibyiza bya mbere cyangwa se impamvu ya mbere ukwiye kunywa icyayi cya Green Tea nuko burya kibonekamo intungamubiri zitandukanye ndetse n'ibinyabutabire by'ingenzi bifasha mu gusukura umubiri, twagereranya nk'imiti cyangwa se nk'umuti nyine utuma icyayi cya Green Tea kivura uburwayi bwinshi. Burya muri Green Tea hari ibinyabutabire by'ingenzi yewe binakoreshwa mu gukora imiti biboneka muri Green Tea. Cyane cyane by'umwihariko hari ibinyabutabire byo mu bwoko bwa antioxidant, harimo nk'icyitwa catechins, cyane cyane hakazamo icyitwa epigallocatechin glate. Kikaba ari ikinyabutabire cy'ingenzi cyane mu gusukura umubiri wacu ndetse no kurinda uturemangingo tw'umubiri kuba twakwangirika. Ibyo bikagabanya n'ibyago byo kwibasirwa n'indwara zikomeye harimo na kanseri ndetse n'indwara z'umutima. Muri rusange bino binyabutabire dusanga muri Green Tea bituma umubiri wacu ukora neza, bikarinda uturemangingo twacu, cyane cyane bikarinda iyangirika by'ibyitwa DNA cyangwa se uturemangingo sano tw'umubiri. Ibyo rero bigatuma hanini umubiri wacu ubasha kwihanganira kuba udasaza imburagihe, bityo rero ugasanga nyine kinatuma udasaza imburagihe cyangwa se ngo ugaragaze iminkanyari ukiri muto. Nanone binagabanya kuba uturemangingo twacu dushobora kwangirika, cyane cyane nk'umuntu ugiye kurwara kanseri, cyangwa se uturemangingo tukaba tutafatwa na kanseri kubera ko turindwa na bya binyabutabire dusanga muri Green Tea. Akamaro ka kabiri cyangwa se impamvu ya kabiri ukwiye kunywa Green Tea nuko burya ituma ubwonko bwacu bukora neza, kandi ahanini igatuma ubwonko bwacu bubasha kwibuka ibyo bwabonye. Burya Green Tea tuyisangamo ikinyabutabire cyangwa se ibyitwa caffeine, cyane cyane ibyo bikaba birimo ku rugero rugereranyije, ntabwo ari rwinshi. Ibyo rero bigira ingaruka nziza ku mikorere y'ubwonko ku buryo buhora bumeze nk'ubukangutse. Ibyo rero bigatuma umuntu wanyweye Green Tea amera neza, kandi ubwonko bwe bukabasha kwibuka kandi bugahora bucanye ku maso cyangwa se bwibuka bukangutse. Green Tea kandi tuyisangamo ibyitwa L-theanine, ni ubwoko bwa amino acide dusanga muri Green Tea. Nayo burya igira uruhare rwiza mu gutuma umusemburo witwa dopamine uvuburwa mu bwonko, ndetse n'ibyitwa alpha brain wave nabyo bigakorwa mu bwonko. Ibyo bikaba bigira ingaruka nziza ku mikorere y'ubwonko. Ibyo bigatuma umuntu abasha kwibuka, kugira focus, kugira attention
ndetse no gufata mu mutwe. Muri make kafeyine dusanga muri green tea na L-theanine dusanga muri green tea byose bihuriza ku mikorere myiza y'ubwonko, bigatuma ubwonko bwa muntu wanyweye green tea bumera neza kandi bugakora neza, akabasha kwibuka ibintu byinshi ndetse ubwonko bwe bukabasha gufata mu mutwe. Impamvu ya gatatu cyangwa se ibyiza bya gatatu byo kunywa green tea nuko burya ishobora kugufasha gutakaza ibiro ndetse no kwirinda umubyibuho ukabije. Burya green tea izwiho mu kugabanya ibiro by'umurengera, ndetse burya ni nziza cyane mu kongera metabolisme y'umubiri. Si metabolisme y'umubiri ahubwo ahanini ni ikoreshwa ry'ibinure bishobora kuba biri ku mubiri wawe n'icagagurwa byabyo, ku buryo bibasha kuvamo imbaraga ziha umubiri wacu ziha umubiri wacu energy, kandi ukabasha kwirinda uwo mubyibuho ukabije. Green tea kandi kuyinywa bituma umusemburo witwa insuline ukora neza, cyangwa se byitwa insulin sensitivity, aho nyine umusemburo wa insulin ubasha gukora neza bitewe no kunywa green tea. Ibi bikaba ari na byiza ku bantu basanzwe bafite uburwayi bwa diyabete. Muri rusange rero kunywa green tea byagufasha gutakaza ibiro ndetse no kubungabunga ibiro byawe. Burya nk'abantu bakimara kubyara abagore, burya ushobora kunywa green tea, cyane cyane nyine kwa kundi batangiye kubyibuha akumva bimubangamiye, burya anyweye green tea byamufasha kubungabunga ibiro bye. Muri make rero kunywa green tea bifasha gutwika ibinure ndetse n'amakarori menshi ashobora gutuma ugira umubyibuho ukabije cyangwa se akagutera obesity. Ibyiza bya kane cyangwa se impamvu ya kane ukwiye kunywa green tea nuko burya ituma umutima wacu ukora neza kandi ikawurinda. Green tea kuyinywa bigabanya urugimbu rwo mu bwoko bwa cholesterol rushobora kugenda rukuzurana ku mitsi itwara amaraso, bigatuma rero imitsi itwara amaraso adatambuka neza, kandi bikagira n'ingaruka mbi ku mutima. Green tea rero igabanya ibyo binure, bigatuma imitsi ikweduka kandi kwaguka, amaraso akabasha gutembera neza, kandi bikagabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Nk'uko inyigo zibigaragaza, green tea kuyinywa bigabanya ibyago byo kurwara indwara z'umutima ku kigero cya 60%, ndetse wongereho n'indwara ya stroke. Akamaro ka gatanu ko kunywa green tea nuko burya ituma amara yacu abasha gukora neza, kandi ikavura ibibazo byinshi bifata mu nzira z'igogora. Green tea burya kuyinywa bigabanya ibyago ndetse no kwibasirwa n'indwara zifata mu nzira z'igogora. Aha twavuga nko kubyimba mu nda, kuzuranamo umwuka, burya hari abantu babigira, ndetse n'ibibazo bya indigestion. Ibyo ahanini biterwa n'ibinyabutabire byitwa polyphenol dusanga muri green tea, bituma amara yacu abasha gukora neza, ndetse n'udukoko twiza tuboneka mu mara dufasha mu gucagagura ibiryo natwe dukora neza. Green tea rero ni ingenzi cyane mu kuvura ibindi bibazo bifata mu nzira z'igogora, harimo nk'indwara bita IBS, ni mu magambo arambuye ni irritable bowel syndrome. Ni indwara izahaza abantu benshi, kandi rwose ni indwara mbi ishobora kukubangamira ikakubuza amahwemo mu gihe uyifite. Ibyiza bya gatandatu byo kunywa green tea nuko burya ibasha kongera abasirikare b'umubiri, ndetse ikazamura n'ubudahangarwa bw'umubiri mu bijyanye no guhangana n'indwara zitandukanye. Burya green tea ifite ubushobozi bwo guhangana n'amamikorobe dushobora guhura nayo. Green tea rero burya ni ingenzi mu kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri, cyane cyane ngo kuyinywa mu buryo buhoraho bituma umubiri wawe ugira ubushobozi buhambaye mu guhangana n'indwara zitandukanye, ndetse no kuba bikurinda ko warwaragurika cyangwa se ngo uzahazwe n'uburwayi bwa hato na hato. Green tea kandi tuyisangamo vitamine C ndetse na vitamine E. Izo zose zikaba ari vitamine z'ingenzi cyane mu kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri, ndetse no gutuma dukira vuba mu gihe twarwaye cyangwa se uburwayi ntibutuzahaze. Akamaro ka karindwi ko gukoresha green tea nuko burya igabanya ibyago byo kwibasirwa na kanseri zitandukanye. Nk'uko bigaragazwa n'inyigo zitandukanye, burya green tea ifite ubushobozi bwo guhangana na kanseri zitandukanye, ndetse no kugabanya ibyago byo kuzirwara. Kunywa green tea nanone ngo bituma uturemangingo twa kanseri tutabasha kororoka cyangwa se ngo twimukire mu bindi bice, nko ku bantu basanzwe bafite uburwayi bwa diyabete ndetse n'uburwayi bwa kanseri. Burya ngo green tea ni nziza kuri bo kubera ko igabanya ibyago byo kuba barwara amakanseri. Green tea nanone igabanya ibyago byo kurwara kanseri zitandukanye, zirimo nka kanseri y'amabere, kanseri ya prostate, kanseri yo mu mara ndetse n'iyo mu kibuno. Green tea rero ni nziza mu kurinda uturemangingo tw'umubiri ku buryo tudashobora kubyara cyangwa se ngo tuvukemo kanseri. Ibyiza bya munane cyangwa se akamaro ka munane ko gukoresha green tea nuko burya ituma tugira uruhu rwiza ikanarurinda. Green tea rero burya ni nziza mu kuvura uburwayi butandukanye bufata ku ruhu,
cyane cyane nk'indwara za akine. Irinda nanone iminkanyari, igatuma uruhu rwacu rumera neza, rukoroha kandi rukagira itoto. Burya umuntu ugeze mu zabukuru unywa green tea akomeza kugira uruhu rworohereye, kabone niba wabona ko rufite iminkanyari, ariko na ya minkanyari igenda igabanuka bitewe n'uko akoresha green tea. Burya green tea hari n'amavuta akoreshwa ku ruhu bashyiramo green tea kugira ngo abashe gutuma uruhu rwawe rusa neza kandi birinda iminkanyari, bituma uruhu rwawe rukweduka neza. Green tea kandi ngo kuyinywa cyangwa se kuyisiga muri ayo mavuta irimo, burya ngo bituma izuba ritangiza uruhu rwawe, ngo bikongera ibyago byo kurwara kanseri y'uruhu. Kunywa green tea rero mu buryo buhoraho bizatuma ugira uruhu rwiza kandi rukeye. Ibyiza bya 9 cyangwa se impamvu ya 9 ukwiye kunywa green tea ni uko burya ni nziza ku bantu basanzwe bafite uburwayi bwa diabete, ibafasha mu kugabanya isukari y'umurengera mu maraso. Green tea rero burya ngo ifasha mu gustabiliza isukari yo mu maraso, ibyo bikaba ari byiza cyane ku bantu basanzwe bafite uburwayi bwa diabete yo mu bwoko bwa 2 cyangwa se abantu bafite ibyago byinshi byo kuyirwara. Muri green tea dusangamo ikinyabutabire cyitwa catechins, twigeze no kukivugaho. Ni ikinyabutabire iyo kigeze mu mubiri gituma umusemburo wa insuline ukora neza kandi ukiyongera. Ibyo bigatuma rero ya sukari yo mu maraso igabanuka, ndetse bikakurinda ko isukari yo mu maraso yatumbagira nka nyuma yo kurya. Akamaro ka 10 ko kunywa green tea ni uko burya ibasha gutuma turamba tukamara igihe kirekire. Green tea rero burya ni nziza cyane mu gutuma abantu baramba. Burya nk'ibanga rituma abayapani baramba bakamara igihe kirekire nuko burya banywa green tea nk'uko tunywa ibindi byayi byose tunywa mu buzima bwa buri munsi hano iwacu. Bo bakoresha green tea. Green tea rero burya ngo ituma abantu basha kuramba bakamara igihe kirekire. Green tea igabanya ibyago byo kwasirwa n'indwara ziri chronique zidakira zishobora gutwara ubuzima bwawe ukiri muto. Green tea nanone izamura immunite yawe ku buryo utarwaragurika cyangwa se ngo uzahazwe n'uburwayi bwa hato na hato, kandi green tea muri rusange ituma ugira ubuzima bwiza kandi gatuma ubasha kuramba ukamara igihe kirekire, ukarinda wisazira ku myaka 100. Akamaro ka 11 ko kunywa green tea ni uko ishobora kugabanya stress n'imihangayiko mu mubiri wawe. Ibyo hanini biterwa n'ibyitwa L-theanine, twigeze no kukivugaho, n'ubwoko bwa amino acide dusanga muri green tea. Ubu rero bukaba ari ingenzi cyane kandi buzwiho kugabanya stress mu mubiri, ndetse ngo kunywa green tea binatuma nanone ibyitwa neurotransmitters twabigereranya n'imyakura cyangwa se ibinyabutabire bikora ku myakura yumva, bituma rero ibasha gutuza. Ibyo rero bikagufasha gutuza neza nko mu gihe usanzwe ufite stress, ndetse n'ubwonko bwawe bugasubira ku murongo. Akamaro ka 12 ko kunywa green tea cyangwa se impamvu ya 12 ukwiye kunywa green tea nuko burya ishobora kuvura uburwayi butandukanye bwo mu kanwa. Burya green tea ifite ubushobozi bwo kwica udukoko two mu bwoko bwa bakteri dushobora gufata mu kanwa no kudutera indwara zo mu kanwa. Green tea burya rero ngo kuyinywa ishobora kwica udukoko dushobora gutera uburwayi dufata mu kanwa, cyangwa se dufata mu ishinya y'amenyo, cyangwa se twangiza amenyo, cyangwa se dushobora gutera umwuka mubi mu kanwa. Muri green tea rero burya ngo dusangamo n'ikinyabutabire cyitwa fluoride. Nanone fluoride mwibuke ko bayishyira muri korogate dukoresha twoza amenyo. Icyo kinyabutabire rero ngo kibasha gukomeza amenyo, kikaba cyanatuma amenyo yawe atabora cyangwa se gacukuke. Akamaro ka 13 ko kunywa gukoresha green tea nuko burya ikomeza amagufwa yacu. Green tea rero burya ni nziza cyane mu gukomeza amagufwa yacu, ndetse no kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara yitwa osteoporosis itera kumungo kw'amagufwa. Green tea irinda amagufwa yacu kwangirika, ndetse igatuma igufwa ryacu rikomeza gukomera niyo twaba tugeze mu za bukuru. Muri make green tea ituma tugira amagufwa akomeye kandi meza. Akamaro ka 14 ko gukoresha green tea nuko ibasha gutuma ugira imbaraga ndetse ukanakira vuba nyuma yo gukora siporo. Ibyo bigaterwa n'ibyitwa catechins dusanga muri green tea, bibasha gutuma umubiri wacu ubasha gutwika ibinure, kandi burya ibinure ni bimwe mu bintu bitanga imbaraga nyinshi no koresha isukari yo mu maraso. Cyane cyane ngo kunywa green tea nyuma yo gukora siporo binatuma ikaye yawe yakubazaga nka kwa kundi uba wananiwe cyane ibasha koroha ndetse no gukira, ndetse bikanatuma nanone ubasha kugira imbaraga neza kandi ugakira vuba. Green tea kandi ituma umubiri wacu ubona amazi ahagije ku buryo umubiri wacu ubasha gukora neza ndetse no kuruhuka. Akamaro ka 15 ka green tea nuko burya ibasha gusukura umubiri wacu cyangwa se gukora ibyitwa detoxification. Green tea rero burya ni nziza cyane mu gusukura umubiri wacu,
ndetse no gusohoramo ubworozi bubi bushobora kwangiza umubiri wacu no kudutera uburwayi. Green tea ituma umwijima wacu ukora neza, kandi ni kimwe mu byayi cyangwa se mu cyayi gituma umwijima wacu ukora neza. Kandi murabizi ko umwijima ari urugingo rufasha mu gusohora imyanda ndetse no gutuma ya myanda itadutera ikindi kibazo. Green tea rero ni nziza cyane mu gusohora imyanda ndetse no gufasha umubiri wacu kuba wamera neza, ugasohora ibinyabutabire bishobora kudutera ikibazo cyangwa se uburwayi. Muri rusange rero Green tea ni byiza byayo twayivugagaho, ubivuze wakwiriza umunsi, kuko burya Green tea ni nziza cyane. Cyane bikaba ari byiza cyane kubera ko igabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara zidakira. Twavuze nk'indwara z'amadiyabete, amahypertension, indwara z'umutima, stroke, amakanseri ndetse n'izindi. Kandi Green tea kuyinywa bihoraho bizamura ubudahangarwa bw'umubiri ku buryo utabasha gusahazwa n'indwara za hato na hato, cyangwa se ngo ubashe kuba yagutera ikindi kibazo, cyane nyine burwayi bwagufashe ko bwagutera ikindi kibazo gikomeye. Green tea rero kuyikoresha harimo abayinubira kubera ko icyayi cyayo kirasharira rwose, ku buryo kukinywa wumva bikubangamiye ku bantu benshi batakimenyereye, ariko ushobora kongeramo ubuki cyangwa se ugakamuriramo indimu. Muri rusange rero nibyo twavugagaho. Wakora subscribe niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel tuvuga ku buzima.